ahantu nagize nyine ikibazo ngatinya kubibwira abavandimwe banjye ntigene nararwaye. Wari wararwaye? Kuko narwaye niga mu wa gatandatu primaire. Dure muri vacances. Nza kurwara ibintu ku mubiri. Byatangiye ari ku maguru. Nishima. Ari nk'uduheri. Ndishima tukagenda dukura tuba twinshi. Kuko muri iyo minsi nyine mama yararwaye nawe. Yarabirebaga byete tubankora kwa muganga ibintu bikagenda byiyongera. Bakoresha imiti ya kinyarwanda. Wapi ibintu bikagenda byiyongera aho. Bantwara kwa muganga. None bigireho yitaba Imana nk'ibirwaye. None bikagenda biba byinshi pe. Aho abantu bajya kudutandukanyiriza akajya kuvuga ngo Betty uhe. Ngo Betty wa urwaye ibintu ku maguru. Reka baguhungaga abana. Sha ibyo bintu. Noneho ndibuka guco gihe nyine mama arwaye. Yajyaga amfata nyine kuko narishimaga cyane. Nkishima. Noneho muri iyo minsi nyine arwaye nawe aryamye akamfasha gutya akanshima. Yo poesa. Yo sha. Agiye noneho rero n'abandi bo nishima. Nkamwibuka ukuntu yajyaga anshima. Yesu we. Nkabyibuka ibyo bintu. Icyo kintu cyo cankozeho numva mbaye nk'intuza. Ihangane. Sha abantu baratubujije kurira kuri kamera. Ako nyine ni kurira ni byiza. Ngewe niba ari ibintu nkunda. Kurira. Buriya yurize. Noneho ibyo bintu mw'abantu. Hello muraho neza mumeze mute? Turaho neza, tumeze neza, turakomeye. Tubahaye kaze na karibu kuri channel yanyu ya Mariel TV. Ndabaramukije aho muri mwese aho muherereye, abari mu mpande z'isi zitandukanye, abari muri Afrika iwacu, abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari muri Canada, abari muri Australia. Mwese tubahaye karibu bitewe naho muherereye, abo bukeye mwaramutse, abo bwije mwiriwe. Mumeze mute? Nizera ko mumeze neza mwese. Yewe meze neza ndashima Imana nta kibazo turi amahoro. Uyu munsi wa none nagiriwe umugisha wo kwakira umutumirwa. Uyu munsi mfite special guest. Yenda mwita special kabisa. Ubushize nakiriye umutumirwa wa mbere muramukunda turagumana hano kuri kamera. None n'uyu munsi rero mwabantu nagize amahirwe yo kongera kugira undi mutumirwa. Reka tumwakire, mumfashe kumwakira cyane, mumpe karibu, mubinyereka muri comment. Uraho neza? Uraho neza Mariel. Ni karibu kwa Mariel. Urakoze turakaribiye. Murakaribiye? Ukaribiye no kugira guto? No kwisanga. Ururimi nyabaki? Ni Igiswahili. Turakaribiye mu Kinyarwanda. Turakaribiye? Ni Igiswahili mu Kinyarwanda. Igiswahili mu Kinyarwanda. Cyangwa igifefeko. Birashoboka. Uyu munsi turi kumwe nande turagira ngo umutumirwa rwacu twibwire ninde turi kumwe muri aya masaha none kwa Mariel. Ku mazina Kamariza Melody. Ndi umumama, ndubatse, ndi umunyamurengekazi. Umunyamurengekazi. Wow, gusa cyo mbashe kumva amazina meza. Melody. Urakoze. Karasoundinga neza. Siko mu buryo bw'abantu Melody. Ese buriya usobanuye nk'umuntu Melody bisobanuye iki? Melody. Nk'uko uri kubyumva nyine. Ni nka mbese ni nka nkuru nziza. Melody ni ijwi ryiza. Ni ikintu kiryoheye amatwi. Iyo nkuru mbese kubyumva. Waba barakubwiye impamvu bakwise Melody? Ni ukuvuga ngo ukuntu ababyeyi bashoboye kunsobanurira. Bambwiye ko mama yambyaye papa adahari. Noneho bamuzanira inkuru ko mama yabyaye umwana w'umukobwa. Wow. Papa ahita avuga ati iyo ni Melody. Wow. Iyo Melody iba wa mwana. Wow. Uwo ni we ngewe. Urakoze cyane Melody kuba kuza hano kwa Mariel. Tubahaye karibu wisange. Hano hari abantu beza cyane ndizera bakwishimiye. Melody umuntu utamuzi uratwibwiye tugiye kuri witwa Melody uri umumama urubatse ariko nanone ntago ari aho ngaho. Hari akantu bajyaga bavuga ngo bakunda kuvuga ngo gitamburishe. Melody
umuntu utamuzi twamaje kumenya Melody ninde, watubwira ku burambuye ku muntu waba utazi Melody bihagije? Tanzi bihagije, nakubwiye ko ndi umumama, ndi umukobwa w'umunyamurengekazi, navukiye muri Kongo, ahantu bita mu Mibunda, urahazi? Mu Mibunda njya nkumva. Ubushize mu kiganiro twakoze nabwiye mugenzi wanjye tuba turi kumwe hano, nari naramenye ruguru, narahamenye ahantu hose bitewe n'igitabo nabashije gusoma kigaragaza amateka y'iwacu ndetse n'uduce tw'iwacu. Mu Mibunda ndahazi. Ubu nahita nkubwira n'imihana yaho, kambwira nk'itatu. Mu Mibunda narahaborotse, ni ahantu harya niho hari umuhana witwa, ariko wenda hazi kuko niyo habanza mu Turambo kwa shefu. Iyo niyo centre ya Mibunda, niko mbitekereza nubwo bitaba ari byo. Mu Mibunda. Mu Mibunda niho wavukiye cyane, niho navukiye, ndahakurira. Hajye mu Mibunda niho mu Marunde? Niho haba iyo mihana, mu Marunde, Turambo, mu Gipupu. mu Gipupu. Kwese mu Gipupu ntabwo baba ko ntabwo nasomye umuhane twandi nyine haba abantu baza batera abanyamurenge bamaye uzi mu Masango. Ni nko mu Masango. Ndabizi hari ahantu nyine nasomye muri ico gitabo, ahantu hitwa mu Gipupu. Yego. No mu Itara. Kwitara. No kwitara. Iyo aho ni mu Mibunda. Mu byukuri ntabwo mpazi. Mibunda ni heza, ndahagukumbushe. Turamutse tugize amahoro uzasubira ni iwacu nko gusurwa nko mu mapariki, hateye neza cyane. Naho ngaho ni iwacu, nakuriye, nyuma tuza kwisanga mu Rwanda, naho duturayo. Kuri ubu ngubu nkambarizwa hano mu gihugu ca Kenya. No kuvuga ngo mu Rwanda niho wakuriye nyine nawe? Nakuriye, niho nigiye, nuko ndahashakira, naje kuvayo nerekeza hano mu gihugu ca Kenya. Okay. None se Melody, tugiye hano kuri channel yanjye, ntago ari channel yanjye, ni kuri channel yanyu, ni channel nabatangijeho ibiganiro by'ubuhamya, aho tuvuga imirimo y'Imana, ibitangaza baradukoreye, aho abantu tugenda tuganira ubuzima abantu bagiye bacamo, ariko tukabubanamo n'Imana. Muri wewe wamaga testimony gatoya kuri wewe? Kuri njyewe urakoze cyane. Nukuri nagiye nkurikira ibiganiro byanyu, ndabishima cyane. Burya abantu benshi babanyeho ubwoba, ntibabohoke ngo bavuge imirimo myiza Imana yabakoreye naho yabakuye. Nanjye kuri njye nta muntu utagira ikintu Imana yamukoreye cyiza. Nanjye nkuko mwahoze mubivuga, navuye muri Kongo, masiga ababyeyi banjye, ndaza mu Rwanda, nisanga nyine kwa kundi bavuga mu maboko atari ayawe, mu maboko atari ay'ababyeyi banjye bwite b'amaraso. Kandi icyo gihe noneho biba bigoye kugira ngo umwana wabanje kumenya ubuzima bw'ababyeyi wite wisanga ahandi, nubwo bose bari ababyeyi ariko biratandukanye. Rero Imana ibagirira neza, barandira, barankuza. Noneho niyo mpamvu nabonye ubuhamya bwanyu nkajya numva ko burankoraho cyane. Bukoraho gute? Bukankoraho cyane, nkumva ukuntu nyine nagiye numva ukuntu mwabayeho mutari kumwe n'ababyeyi. Noneho ngahita mbitekereza, ntekereza nk'ubuzima bw'abana b'imfubyi badafite ababyeyi. Ntaho bitandukanye nk'uko nawe uvuze ko wari uri muri famiye, usanzwe utari kumwe n'ababyeyi. Ahantu kure utatelefone umubyeyi ngo umubwire ngo byagenze gutya. Tutari tumezemo kimwe kubera ko mwebwe mwa mufitemo bwihebe. Naho njye mba mvuga ati afite famiye natwe, mwa mufite famiye, ariko mbona nyine ari akantu abana b'imfubyi bagira, ni nko gutakaza ibyiringiro. Gute? Wowe kubera ko uvuga ngo wenda nta handi nyine ndireba gusa, nta n'uwo nabwira ayo makuru. Ariko njye naravugaga mbonye mama wanjye, njya nibuka nkiva muri Kongo ngeze muri iyo famiye, bari abafamiliye cyangwa se nta handi hantu gusa wisanze? Famiye yagufi cyane. Okay. Noneho ahubwo birajya gusa n'ibyanyu neza, kubera ko ukuvuga ngo twari abana batatu, noneho turi ahantu hatandukanye. Muvukana mwese? Twese tuvukana. Noneho twese twaravuye iwacu muri Kongo, mupanze mbese ibyo bita mucumbitse ahantu mu yandi magambo. Noneho hatari hamwe ku bantu batandukanye, noneho tugakumburana tureba. Urabyumva? Ntabwo byari muri quartier imwe?
byari muri quartier nyine hari ukuntu wahuraga na mugenzi wawe ugahita wumva mukumva wamubwira nk'amakuru kandi ukabona uziko nyine kubera mutaba muri hamwe ukabona n'imico ko muratinyana ko muramera nk'ukuntu bene uko nguko nyine ariko byari byiza Imana iraturindira aho hantu turakura ubu turi abagabo n'abagore natwe turashima Imana. None se aho ngaho waruvuze ngo wabonye guhanya gacu na bitandukanye kandi ndashungiye ko namwe hagega mukumburana none se urumva twebwe ahantu tubarushiriza twebwe twari turi hamwe mwari hamwe twari hamwe nubwo twageze hari nkuko twagiye tuba ibiganiro hari aho twigeze kugera nyine turatandukana natwe ariko muri iyo minsi turi hamwe numva twarabarutaga mwebwe mwajyaga mukumburana mwebwe twarakumburanaga ariko noneho wagiraga gukumbura umubyeyi ukagira n'amakuru wakamubwiye ukabona ntumubonye ariko kakantu nyine umubyeyi aba yaragupfundikiye akubwira ati mwana wanjye uzitware neza hariya muri iriya famiye uzankoza isoni uzaba umwana mwiza kakantu nyine kakagukuza natwe ariko twari tubifite buriya yaratuganirizaga natwe yaratwera hari akadupfundikiye natwe kumva muragakomeje cyane none se ko bakunda kuvuga hari n'ukuntu nyine abana b'imfubyi baba bafunze cyane bagafunga nk'ukuntu ubona bafunze ukabona batishima ukanamutinya akaba serious cyane n'ababona ushatse kuvuga iki bwabaga serious ari nk'ukuntu ku ishuri muri internet warahabaye cyane twabaga turi muri internet mwaba mwasitse cyane ugahita ubona nk'umwana yagiye we mu gitanda yajya mbese arigunze abo bana hari abamwiganye bari bameze gutyo abo waruzi mfite umushuti wanjye umwe ndanamusuhuje cyane ndibaza azabona kino kiganiro nyine yari inshuti yanjye ya hafi ariko nyine akajya ambwira ko nta babyeyi kandi disi ntabwo yigeze ababona mbese akiri muto uzampuze n'uwo muntu wari umusangirangendo wanjye uzampuze nawe ntabwo yigeze ababona ariko nkajya mubaza none se ujya ukumbura mama wawe tutamuzi utaramubonye kuki mbona nyine nkabona byamugizeho imbaraga nyine mwabaho mwishimye yabona muri guhamagara kandi twebwe natwe wibuke ko twahamagaraga ababyeyi b'abandi mwese we ntiyari afite famiye nawe ndi kukubwira ngo abana nyine bafite ababyeyi uko biri kose baba batandukanye namwe uw'imfubyi banza sinzi ibintu wenda ahubwo uraza kumusobanurira kuki mugaragaza amarangamutima cyane niyo mubwiye nabi biri bisanzwe iyo ahita byumva uziko n'abana bavuga ngo nguriye ngo nuko muvuga ngo uziko ari imfubyi mugahita bumutinya kubyo se umubona ugahita ubona ukabona arigunze ukabona arihebye wakurikirana cyake amateka yiwe bagahita bakubwira ngo uziko atagira ababyeyi ngewe ntekereza ko wenda impamvu wenda bagaragaza amarangamutima hari uyagaragaza biterwa n'ahantu aburya bari hari umwana ushobora kuba afashweho neza abayeho neza pe anarusha umwana ufite ababyeyi kubaho neza hakaba n'undi ubuzima butsikamiye ameze nabi none yahura n'akantu ugasanga akomeretse vuba mwene uwo mwana bene abo bantu babaho bitewe n'imiryango baba barimo ariko ntabwo ngewe mpamanya nuko abana b'imfubyi bose bagaragaza amarangamutima none se nk'abo usanga bakomeye n'imitima bari abantu gukomera imitima nicyo kibi uziko buriya ngewe kwanza nk'aho hantu ukuntu nabibonaga nk'inama yabo umuntu yabaho buriya iyo ubohoka ukabohoka ku muntu ukurera yaba agufashe neza yaba agufashe akabona umwisanzuyeho biza bimutera kugukunda nawe no kukwiyumvamo ariko iyo abona nyine umutinye ugize gute nawe aragutinya agatinya ese buriya hagati y'urera umwana n'umwana ninde ugomba kubohoka cyane urera umwana akora inshingano ze sibyo nimba ari minerivare yari kwishuriye nimba ari amafaranga y'ishuri yasaranganyije aguhaye dukeya noneho icyo usabwa ni ukubimwereka cyane aho ndavuga nk'imfubyi zikuze zizi ubwenge abana bafite nko guhera ku myaka 15 14 na 13 uri umwana w'imfubyi burya bazi ubwenge utangira gukora iki utangira gukora ibikorwa byereka wa mubyeyi ikintu yagukundira ni umwana ugomba kubohoka cyane cyangwa n'umubyeyi tuvuga urugero ushobora kuba wishurira umwana ishuri ryageze gufungura umwishyure uramugiye umuhaye amafaranga ati genda ushopinga ibintu ushaka genda ugure iki n'iki
umpaye itike genda ujye ku ishuri, sibyo? Uramwishuye na school fees birarangiye. Yego. Aho ntukoze inshingano z'umubyeyi. Ariko hari nk'ikindi kintu abantu bita guha umwana keya. Ese uwo mwana hakaba n'undi ushobora kuba nabuze minerval yo kumwishyurira. N'ayo mafaranga yo gushopinga ye atuzuye. Ariko wajya kugenda aho ati mwana wanjye, ukaba wamwicaza nko mu cyumba akamubwira ati hagati hamwe n'abandi bana, dore uragiye ku ishuri, nta mafaranga mfite, bimeze gutya na gutya, ni ukuri urabona bimeze gutya, ariko humura. Yanagenda ku ishuri cyagiye bajyaga ngo ni visiting day, ukaba uri uwa mbere kumusura. Hakaba n'undi yaheretse uko yishura gusa. Abo bantu bazabohoka kimwe. Impamvu batabohoka kimwe ni uko Imana yaremye imitima itandukanye. Ni imitima cyangwa ni ibikorwa byagaragarira? Ni imitima. Hari umubyeyi ubohotse nawe unezerewe, sibyo? Yakora bya bikorwa akabikora anezerewe, ariho peni nta kintu aguhishe. Noneho hakaba n'undi mubyeyi n'umwana nawe ufunze mu mutwe, cyangwa se wumva amajwi y'abandi, hirya bakamubwira ati disi we ugiye ku ishuri ujyanye igikapu gishaje, uzi ko twatwaraga amavarize n'amamari, niba gitwara amamari simbizi, n'utuntu nyine twiza, weho deja warakomparaga. Wa mwana wo gukompara wenda ngo aza complaininge, ahubwo ukabona yagiye yigunze yarize, ati njye uriya bamuzanye tuno twose nuko wenda we afite ababyeyi, ntiyishire mu mwanya wa mubyeyi. None ibaze wa mubyeyi yatanze ya school fees, nibwo bushobozi bwe yari afite, aguhereje tike nta jade posha guhaye. Ariko ngiye nemera ko aho kugira ngo umpe ibintu byose, unyimura uko amagambo, wonyime ibintu ukanyereka urukundo rw'amagambo. Reka njye nguhe akantu kamwe, ukambwira ati rero uragiye ariko bizagaruka gutya, ukanankwereka. Akaba n'undi uguha ibintu ye akabikora gusa genda kuko yujuje inshingano. Hari akantu kamwe nigeze mbona twagiye gusura umushuti wanjye, nta babyeyi yagiraga. None tugezeyo mpita mbona aho yabaga, mbona umuntu avuye mu cyumba, ahita amubwira, ubwo twari tuvuye ku ishuri twanyuze iwabo, ahita amubwira ngo nshira amazi muri dushe. Ako kanya avuye ku ishuri atamuramukije. Yo yesu we nahise amubwira nti yewe ufungura umuryango dutahe. Uwo mwana ari imfubyi. Nahise ngira ubwoba, urumva? Nk'ako kantu rero njye uzi kaje kumbera umugisha. Nahise ngera iwacu nkihagera feri ya mbere, nkubwiye ko nanjye batari ababyeyi banjye bwite, nubwo baraba hafi muri famiye. Ndavuga ati rero mbabwire, uzi ibintu mbonye batokerereza bya bintu. Ndavuga ati rero ibintu muzampa byose bibe bike bibe byinshi, cyangwa mubireke, cyangwa mube mudafite no kubimpa ari ukubinyima, atari muzabimpana urukundo. Ni inkuru kari ku marembo, uzabanza undamutse, ndabicaza ababyeyi banyu, sibyo? Ndavuga ati mbere na mbere mumpobera, umva yari nka devoir. Kandi Imana ibahobwisha, ndamushimiye soko wanjye na kaka, uzi njye nabaga kwa soko. Wabaga ahantu heza. None se ubwo nguruba nk'uwo mwana wari umuvuga ngo arukuna abana b'imfubyi ngo bifunga ngo bagira bate, none nk'uwo mwana uvuye ku ishuri ako kanya, ijambo rya mbere shira amazi muri dushe, hajya uwo mwana azafunguka umutima gute? Abwiye ababyeyi nibatubwiye oya, ahita ababwira ati mukoze amakosa. Njye nahise mbabwira tikira kintu mugikoze, buri abantu bagenda bavuga ati wenda tukoze amakosa, akamwakiriza irindi jambo atari ryiza, atamwakiriza ubwo nyine twagira inama ababyeyi uwo mwana uzi kugira ngo aze gufunguka umutima. Akarakantu ka mbere umweretse bwa mbere ntabwo ari keza. Nanjye icyo gihe nibwo bwa mbere nari ngiye muri internet, ariko kuba narabaye open nkababwira ndabinginze abana b'inshuti zanjye, nahise mba amategeko, nibazana kubasura muzabakire neza, mubakirize duke mufite, ariko ntimuzagaragaza itandukaniro riri hagati yanjye n'abana banyu, mujye munyereka urukundo. Ubibwiye gutyo umubyeyi nubwo ataba arufite, yarushaka akarubona, yarushaka yabohoka. Noneho ikosa wari urishinja uriya mwana wahise wicecekera gusa aguma muri iyo mwana. Yego hari umubyeyi nawe wenda aba ariko aby'umwana uko wari wavuze ko mwiganaga bamukurikiranaga, yari umuntu wifunze cyangwa yari wa muntu nyine ako kantu kari kamubayeho katumaga wenda ubwo ntise umenya impamvu yigungaga. Ngaho gira inama nk'abo babyeyi bameze gutyo. Ikintu cya mbere inama no bagira,
umwana ariko ari imigani bacaga kera iriya migani buriya yari ishingiye kuki umwana wundi ngo abishe inkondo. Njye inama nazitanga ahantu habiri. Umuntu ikintu cya mbere nobanza kubwira ni umubyeyi. Umubyeyi urera umwana utari biragoye kugira ngo umunezeze, biragoye pe, ariko nanone nawe ni inshingano zawe. Uriya mwana aba afite igisebe cy'uko nta mubyeyi afite. Akantu kose umukoreye wamukosora wamugira intuza iyo ahita yiyumva ko kubera ko adafite umubyeyi. Nawe mwana ugomba kwitwararika ukumva ko ari umubyeyi wawe. Umuntu warafashe inshingano zo kukurera ugomba kumwakira ko ari umubyeyi, ukamwakira ukumva ko icyo agukoreye cyose agikoze nk'umubyeyi. Ntugenda ngo uheranwe n'agahinda, kuko ugiye guheranwa n'agahinda ntabwo ejo hawe ntabwo hazaba ari heza. Urumva, ntabwo ejo hawe hazaba ari heza. Waba ugiye guheranwa n'agahinda, ntabwo usanga umuntu yaragize amatroma, ugasanga umuntu yitwaye nabi kubera agahinda. Agahinda gatera umuntu kwitwara nabi. Niba ari umukobwa wagiye mu ngeso mbi usanga nyine ejo hiwe arahishe. Niyo nama namuha. Njyewe ko mbyumva hagati aho ngaho ahantu ibintu byinshi bipfira ni ukwikompara, kwigereranya n'abandi. Wa mwana agahora yigereranya wenda n'abana bo muri rwa rugo cyangwa n'abana b'abaturanyi. Ariko mu gihe umubyeyi yashize kurera umwana ugomba kubafata kimwe. Mu gihe bidakunze ni wa mubyeyi afite umutima mubi. Reka tuvuge kuri uwo mubyeyi ntabishoboye we wakora iki nk'umwana? Wagira iki wa mwana uri muri rwa rugo rugoye wenda tuvuge ko nahita nkoresha wa mugani bagiye bava mu ipfubyi mvira mu rusaku. Imigani bagiye baducira urumva icyo bakoze nyine niyo baba bavuze ngo jya kuvoma yajya kwitsa iryo jambo nagezeyo kare. Yababwira ngo kandi mbona nta kintu uzigezaho, ngaharanira kuzigeza kuri byinshi ye, ndetse no kuza ari njye uzamubera niyo nabyita ngo iki, ari njye uzamubera umwana mwiza kuruta biwe. Icyo mvuze cyose ntacumva vuba. Ni ukuvuga hagati aho ikindi urukundo rw'umubyeyi n'umwana ni ikintu kiva mu ijuru. Noneho wibaze umubyeyi mu maraso umwana yagiriye ku isi. Ibyo aribyo byose natwe tuba tubasa wa mwana w'imfubyi. Wibuka ko uba uri gusaba wa mubyeyi ikintu adafite, nawe arakuzanye kumutari kumwiyumvamo neza umwakira. Nawe niko akumva. Ariko ntabwo umuntu kuba yarahisemo kurera umwana yewe nta mpamvu yo kuvuga ngo bareke yumve ko amusaba icyo adashoboye, areke kuba bamananiza. Anyurwe n'ibyo abonye cyane, anyurwe n'ibyo abonye. Ikindi aba umwana mwiza, aba urugero rwiza ku buryo wa mubyeyi nawe bimukora ku mutima. Erega nta muntu mubi ubaho, nta muntu mubi kandi nta n'umuntu mwiza ubaho. Nta muntu uzobona ngo ubone ngo abayeho nta kosa afite. Umubyeyi ntabona umwana amukoreye ikosa ngo ahita ngo yarananiranye, ngo nanjye se mawe ngo nuko ntari nyina, ngo nanjye se mawe ngo ndamubwira se ngo anyumve. Ibyo bintu tukabireka. Nibyo bintu bijya bikomeretsa abana cyane. Wamubwira ikintu agahita yumva ko impamvu utagikoze kandi wenda warangaye n'umwana yarangaye, ngo ndamubwira se ngo aranyumva ngo nuko ntari nyina. Nawe umwana wasaba nk'ikintu utagikorerwa ugahita wumva ko ngo nuko ntari umwana wabo. Ibyo bintu ni ibintu bigonganisha abantu cyane cyane bari abantu baba mu mafamiye baba barira abana. Yego bibaho cyane. Nibuka akantu kamwe nkavuga, ariko nta nubwo uwo muntu yari akazi. Hari ukuntu yigeze kuzana ari nkiyagera, urumva nk'ino umushyitsi ntiyambareba. Ugera hehe muri urwo rwego? Noneho yazanaga utuntu, ariko njyewe nagiraga n'umurare. Niruka mbere y'abana biwe kumuteka kubimwaka. Ariko nawe urumva umubano mwari mufitanye namwe. Ndiruka noneho nita mushona mu bitugu. Nibuka yari yatuzaniye amakaramu yo kwandika kujyana ku ishuri. Ntangara kuyambambura ndi kwitora. Bene utwo tuntu rero hari akantu umubyeyi akora ntago yagatekereje, ntago yagapanze, nta nubwo abikwima. Ariko iyo umwana ufite umutima mubi ukagendera cyane
kandi nkubwire ngo 90% wowe mwana ugomba kugira uruhare kugira ngo ukundwe muri rwa rugo cyane. Umwana niwe ugira uruhare rwo kugira ngo akundwe. Mwese wagirira umubyeyi neza yagutuma ukazana, wakora ibyo usabwa ukabizana, ukaba umwana wubashe. Ariko n'ababyeyi nta wakwanga, ariko n'ababyeyi ngiye ndibanda ku babyeyi. Ababyeyi ahanini nibo bantu ba mbere agomba kwereka umwana urukundo. None se nk'abana baregwa n'ababyeyi babo kuri ubu ngubu, ababyeyi utagira urukundo bananiranye. Ababyeyi noneho bakarira abana cyane, akamukanira ku buryo umwana anakora amakosa atabi yabwira mama we cyane cyane rwose. Ikindi nagira ngo mubaze mama Ariel, ko nagiye numva ubuhamya bwawe n'abavandimwe bawe bukomeye, n'abaye imfubyi mukiri abana batoya. Mbese nibaza ko wageze aho uba nk'umubyeyi w'abana, kuko bakwisangagamo cyane, ari wowe babwira ibibazo. Ndibaza ari nawe nubwo mwari mufite famiye, ariko buriya bakumvaga nk'umubyeyi. Noneho nagira ngo nkubaze, ni iyihe mbogamizi cyangwa challenge wahuye nayo wumva ugatinya nko kubwira abana se, ukavuga ati ndaririra aba bana? Wigeze ugira amarangamutima yo kugira icyo ubahisha cyangwa uba open kuri bo ubabwira buri kimwe? Ni ikihe kibazo wahuye nawe naco cyawe ku giti cyawe? Tubwira n'uriya mwana mukuru wawe urera abandi, cyangwa umubyeyi bano ba mama bahagarariye imiryango. Mbere yuko gusubiza kuko ubonye twagiye tubutanga muri party, abantu umuntu ubonye ikiganiro bwa mbere turagusaba uzasubira inyuma urebe bino biganiro byacu. Nihe hantu twavuze wumva gukozeho cyane kugira ngo nze gusubiza challenge twagiye nawe narahuye nazo? Ahantu hamuzeho cyane nukuntu mwavuze ukuntu mwajyaga ku ishuri mwese mugasiga mukenza inzu. Naribajije si inzu mwarayikingaga ikaba yonyine uko nguko, ntabwo mwebwe kumwe umwana yagwaraga ku ishuri muri interina, numvaga mwarabaga muri interina ukumva ukeneye gutaha. Iyo watahaga uri umwe byagendaga gute? Waratahaga cyangwa wewe ntabwo watahaga? Hari igihe kuko twiga ahantu hatandukanye, hari iyo wagiraga warwaraga wenda uri umwe wajyaga muri famiye. Wajyaga muri famiye? Wajyaga muri famiye kuba warareba kugenda ngo ukingure inzu uri wenyine byabaga ari ibintu bitoroshe. Icyo gihe wagitaga agenda hehe muri famiye. Noneho nyine twataha akarugo twongera guhura twese mu nzu. Abantu niho hagukozeho cyane. Aho hantu harambabaje cyane, hankozeho cyane. Nibaza nahise ngishyiraho numva ukuntu nyine gutaha ukuntu abana babaga muri weekend muri mu kwa kane turi muri somaje. Sire bajyaga bigira ku ishuri tujya mu kibaho mukandika iminsi isigaye. Tugaga gukora umunsi wabaga uri gutekereza iki? Nabaga ntekereza nyine ukuntu mu rugo bimeze. Waba uri gutekereza uzahamagara ngo aguhe amafaranga se cyangwa aribwiriza gutaravuga? Yitike mwese arayo matike ari kuvuga ngo muragera mu nzu mujyi iki? Bajyaga duhamagara natwe nyine famiye bakabikora. Bajyaga babikora, dore ko na muri weekend bajyaga badusura nyine gutyo. None se nubuhe buhamya bwawe ku giti cyawe bwawe imbogamizi naba narahuye nazo ko warumbajije nyine aho ngaho? Icyo kibazo mbajije hari undi munyeshuri twiganye muri troncome wambwiye ati uzi ko yibagiye ati ambaza nyine hari uburwayi nararwaye, arambaza se nturakira? Nakurikiranye ubuhamya bwawe ndagutegereza kuzavuga kuri bwa buhamya. Imana yo mwijuru imbabarire ntago nayibagiwe, nahise kuzabivuga, ariko kumbashije challenge reka nabivuga nabisobanuraho. Ahantu nagize nyine ikibazo ngatinya kubibwira abavandimwe banjye nigene nararwaye. Bari bararwaye kuko narwaye niga mu wa 6 primaire. Dure muri vacances nza kurwara ibintu ku mubiri, byatangiye ari ku maguru nishima, ari nk'uduhere. Ndishima tukagenda dukura tuba twinshi kuko muri iyo minsi nyine mama yararwaye nawe yarabirebaga byete tubankora kwa muganga, ibintu bikagenda byiyongera. Bakoresha imiti ya kinyarwanda wapi ibintu bikagenda byiyongera aho
bantwara kwa muganga noneho bigiriye aho yitaba Imana nk'ibirwayi noneho bikagenda biba byinshi pe ndibuka ngiye mu wa mbere segonderi nagiye amahumane se mu kinyamurenge bajya bita ngo ni amahumane mu kinyarwanda ni amahumane uvuze amahumane mu kinyarwanda uba wararuzwe kugira ngo uyu muntu ni amahumane ni ibintu biba bigaragaza nk'aho waruzwe ibintu byose by'ibiheri se ku mubiri si amahumane mu kinyarwanda uvuze ngo uyu muntu arwaye amahumane biba bigaragara ko yahumanye nyine ubwo uzi ikinyarwanda kweli nyamara nibyo uzatubwira none ni ibiki none ubwo ni ibiki niba ahubwo hari ibindi bintu bajyaga bambwira mu kinyarwanda ngo se ngo uyu muntu ngo bajyaga bambwira ngo si ibintu ngo ni ibinyoro warwaye ibinyoro wakumva ibyo ari byo ibinyoro ntabwo wabimenya nk'uko hari nko guhumana umubiri nyine kuko abantu benshi bajyaga bambwira si ibintu n'ibiki warwaye ibiki ndivuza njya mu wa kabiri segonderi ubifite yesu we ndibuka ariko Imana iha umugisha abana twiganye tronko nagiraga abana twiganaga hari umwe ndiko twitira ngo ndizina abantu bajyaga kudutandukanyiriza akajya kuvuga ngo Betty uhe ngo Betty waho ndurwaye ibintu ku maguru reka baguhungaga abana ibyo bintu noneho ndibuka icyo gihe nyine mama arwaye yajyaga amfata nyine kuko narishimaga cyane nkishima noneho muri iyo minsi nyine arwaye nawe aryamye akamfasha gutya akanshima agiye noneho rero nawe ndimo nishima nkamwibuka ukuntu yajyaga nshima yesu we nkabyibuka ibyo bintu icyo kintu cyo cyankozeho numva mbaye nk'intuza ihangane abantu baratubujije kurira kuri kamera ariko nyine ni byiza njyewe niba ari ibintu nkunda kurira buriya iyo urize noneho ibyo bintu mw'abantu nawe muntu urwaye manze mbwira umuntu urwaye indwara waba urwaye yose Imana irakiza icyo gihe nyine kubera ko najya nishima nijoro ndyamye simbere n'ibitotsi nijoro nkishima noneho kubera ko nawe icyo gihe yari arwaye ku maguru gusa byari ku maguru gusa nawe nyine icyo gihe arwaye nawe twajyaga turara twembi twicaye kandi ni wowe mukuru ureba ariko icyo gihe nyine na kaka yari ahari noneho yari agiye cyo kugira ngo asanga arimo kunshima gutya noneho abagendeye niyo cyo kintu cangaragaje muri image nka kucereka bagenzi banjye noneho wicaraga wenyine nkagenda n'abandi ku ishuri nkishima byakumazeho igihe kingana kuko ndafashwe ndi mu wa gatandatu primaire njya ndi mu wa kane segonderi urumva imyaka nayimaranye nayimaranye iminsi bigeraho njya nibuka hari umuganga bigeze kuntwariraho wa kinyarwanda Imana kamana nshimire Mukamuyomba mama Fifi Imana mwinshi umugisha ndibuka ageze kuntwara ku Gisenyi ico gihe baba ku Gisenyi antwara ku Gisenyi hari umumama nyine niba yaravuraga ibintu bya kinyarwanda antwara icyo gihe baramvura ashakira imiti nyine shaba ibi by'ubusa sinakira nanarwaye ibyo bintu byara Mana yanjye ariko mujye mureka ibitangaza by'Imana nk'abantu nyine twiganye nyine nta n'inkovu n'imwe ngira byahise bishira ku buryo byagezaho najyaga mbamo inzara nzireba gutya uravugisha ukuri Imana igiye kunshumbusha inzara nziza none inzara z'amaguru iz'amaguru zari zaravuyemo n'umuntu agiye kundeba wagira ngo inzara zanjye n'interano z'amaguru Imana ishimwe rero ko yagufasha cyane icyo kintu iyo cyangiragaho nyine ndi kumwe n'abavandimwe banjye ntabwo najyaga mbibereka noneho mama wawe amaze kugenda mugisigaranye cyawe ari nawe mukuru icyo kintu niba ari ikintu cyambabashe mu buzima bwanjye ubwo burwayi bwanjye narwaye ndashinyiriza kuko ndibuka hari indi miti bigeze kundangira ndi ku ishuri nyine icyo gihe nigaga mu wa kabiri umusaza wanjye nyine wajyaga bariziza ahantu hose antwara rimwe ahantu kumvuza bagize bamubwira ati iyi miti umwana azajya kuyinywa azajya aba yariye none bibaza ndi muri menteni bibuka inzara ku ishuri wabigenza gutugo shaho hano narakubititse uzi ko yaravuga ati iyi miti ntayinywa atariye bizamugiraho ingaruka ikigo nigagaho ndibuka hari abantu twiganye barabizi Kagitumba high school
hari umupetroni twagiraga. Petroni yari ushinzwe abahungu, noneho icyo gihe yari umugabo w'umukongomani, arambona akabona ukuntu umeze, noneho rimwe ahita arantwara aransohokana ikigo ajya kunshakira imiti ya kinyarwanda. Noneho birangize iyo miti bari barangeneye, bakambwira ngo uzajye woga amazi ashushe uyikoreshe ibintu nyine amazi ashushe nyine ibintu. Ajya mu gikoni ajya kunsabira uruhushya, ajya yanshuririza amazi ngende kuyafata, ariyongera shambana. Icyo gihe ibyo bintu biranyangiriza mu mutwe, noneho nkajya nicara sinicaye nibuka ko ndwaye, gusa muri icyo gihe najya nibuka mama cyane. None se buriya hari igihe watekerezaga wenda ushobora gupfa ugasiga abandi bana, cyangwa rero ntekereza ngo si ubu nawe ikimuga. Naho hantu nagiriye challenge imwe ikomeye, kandi sinyereke bagenzi banjye, ntubereke bagenzi bawe. Ibyo bintu by'mbogamizi nicyo kintu nageze mu buzima, ngashaka nyine uburyo bimba mu njyenyine bariya ntibabibona ko ndimo kugira. Ariko Imana yaje gukora ibitangaza ndakira ikoresheje umuntu. Yesu we, Imana n'igihe cyawe iyo kigeze cyo gutabarwa ikoresha akantu gatoya. Bari baramfuje ahantu hose, famiye baragerageje. Umuntu wese ubonye dutko ko yarutana ku ishuri, umwana yaba yarataje agahita ambwira ati uzi ko bambwiye ngo hano hantu hari umuti wo kuvura inoyo. Nabangirira impuhwe bakagira bate ibintu nk'ibyo. Noneho birangize rero haza kuza umuntu ngo yari umunyakenya, ashinga farumasi nyine muri quartier y'iwacu aho nabaga. Arayifungura, ari farumasi nyine ugereranyije nawe yari iri, kuko mwana niyo yari iya mbere nyine yari nziza icyo gihe. Umumama umwe araza abwira nyine ngo uwo musaza wanjye ati se watwaye umukobwa wawe uriya muntu ko yamuvura none ukagerageza. Antwarayo uzi ko yampaye ibinini, kuko ndibuka ibyo binini yampaye. Yarababwiye ati nzajya nywa agasate, kandi bari barantwaye kwa dogiteri b'uruhu, baragerageje bose bakafata amaraso y'uruhu bakagira batakanga ati nta kibazo ufite. Noneho birangize uwo mu dogiteri ampa ibyo binini, tuzajya nywa agasate. Ndabinywa, byagiye gushira, bya bintu byashize. Noneho igitangaza cy'Imana, ya farumasi yamaze amezi 2 ahita asubirayo ngo yabonye nta bakiriya. Yari yaje kugutabara, nuko itabara. N'ubu njya mbitekereza, ya farumasi irakinga, ihita isubiraho. Wa munyakenya yarafunguye farumasi ahita akinga asubirayo. Ubwo urumva ibitangaza Imana yankoreye aho ngaho. Nta kindi kintu kindi kitari icyo ujya wumva mu buzima bwawe bwihariye udasange n'abavandimwe bawe? Ubuzima bwanjye bwihariye cyakushegesheje cyangwa cyagukoze ku marangamutima? Ni amarangamutima y'ibyishimo ku side mbi cyangwa urambaza kuri side nziza? Oya, nari nko tukiri muri ubwo buzima bw'icyo gihe, kuko nibwo bwadukozeho twe cyane. Njyewe ku bwanjye kumva ukuntu noneho mwari n'abakobwa rimwe bakuru, noneho nk'igihe watekereje gushaka cyake nakikubaze n'icyo cye uri kuvuga ngo ndi kumwe na fiancé ejo nagenda, kandi ni wowe wari mukuru mu bandi bana. Wabitekerezaga gute? Wumvaga nubwo bari mu mafamiye, wumvaga ugiye kumva ujyanye n'umutima wose uri gushaka usize abana, kandi wowe mama wawe bari bakuru? Twari bakuru hariya twese, cyangwa mwumvaga mungana mwese? Nta ukuntu twari twakuze rero tumeze, twakuze tungana, twakuze twese tungana. Ubwo se mwaricaye mu gihe inama murababwira ati ndagenda basize? Yego, kuko iyo ntagiye inama nari kuba mbombotse, tari kuba ngiye ndufura n'abari bikomeye. Barakubwira ati genda. Twagiye inama nyine nko kwa kundi sinababona ngo bampaye uruhushya ngo niyo bagene, nko kwa kundi nawe ujya gushaka wagishije inama ababyeyi cyangwa se aho wari uri, aho gati ngeze igihe cyo kubaka, nabonye twubakana, none meze gutya na gutya.
nanjye ni n'ubwo rwego byabaye barabyakira cyane rwose kandi si ukuvuga wenda ngo nagize babwira ngo murabizi ngo ndagiye by force cyangwa se bamwite babwira ati ndagenda basize bose ntibakubangamiye ngo bakubwire toya wibugiye haracyari kare kubera ko twari turi mu mafamiye bose bari barangije kwiga abandi bose bari bavuye mu mashuri ku buryo ntabwo bose bari bakarangije ishuri ariko ntabwo nova wenda ngo byabaye imbogamizi byotuma bibabangamira kuko ntabwo twari turi kumwe mwari mu babyeyi twari mu mafamiye nova wenda ngo byari kuba imbogamizi ni igihe wenda twari kuba tukiri mu nzu twese hamwe tukiri twese hamwe aho ngaho byari kugaragara nabi ariko hariya twari turi mu mafamiye ntabana nabo kandi n'uyu nguyu nawe atabana n'uyu nguyu niyo mpamvu bitabagizaho ingaruka cyane niyo mpamvu none se wowe urumva ugereranyije ubuzima bw'umwana wakuze adafite ababyeyi n'ubuzima bw'umwana wakuze afite ababyeyi iyo ubarebye ubona bameze bate iyo mbarebye hari decision umuntu yifatira ku giti cyiwe ukavuga ati ugasanga ari umwana w'imfubyi ariko ufite intego y'ubuzima ugasanga n'umwana umwe ufite ababyeyi afite intego y'ubuzima ugasanga abandi kubera wenda bari wenyine kwa kundi nyine mwire usanze ari umwana w'umukobwa hari igihe mwabaye muri faye mumaze kuba udukumi ugasanga abantu bamuprofitiye mu bukene arimo mu bibazo afite amwereka urukundo ariko njye mbona ikintu gitandukanye abantu ari intego y'ubuzima kubera ko ntabwo hano hanze tuvuga ngo ubu kurabitanga nk'ubuhamya none se kurabitanga nk'ubuhamya kubera ko byarangiye ufite ubuzima bwiza kimwe n'umwana warezwe n'ababyeyi kimwe n'umwana warezwe na famiye itari ni ukuvuga ngo icyo twabwira abantu bakiri muri izo challenge ubuzima bw'umuntu niwe ubwishiriraho cyane ukiha inama hari akantu wavuze mu kanya ngo imfubyi yumvira mu rusaku iyo utari kumwe n'umubyeyi wawe za nama niyo ari mwarimu ariko abahaye hajya imbere wowe uzifata nk'iz'umubyeyi ukazibika cyane hanyuma iyo icyo wumvishije undi mubyeyi w'undi muntu abuze umwana we cyangwa wa mubyeyi ukurera ukumva abwiye umwana we ati shaka aya manota ubu nawe ugomba guhita wumva ko ari ariya manota ugomba kuzana kubera ko kandi ukanyurwa kubera ko ubuzima burahinduka gusa ikindi kintu navuga hari ababyeyi bagira ari imiti akumva guhana umwana cyangwa kumubwira gute ugasanga akaritinya ngo reka ndeke guhana uyu mwana ngo reka ndeke kumubwira gutya ngo atazababara ntabwo ibyo ngibyo aba ari byo iyo utamuhanye agera ahantu akigira ikigenge cyangwa akaba umwana akishira akizana ariko iyo amaze gukura akajya yibuka ya nkoni wamukubise aravuga ati rambukiye kweri atahaba banaragiye narabaye ikirara cyane rwose ibyo ngibyo bibaho ugasanga umwana kandi ikindi kintu njye navuga cyane na intego y'icano yanjye nk'uko nayo yabwiye ari amashimwe y'aho Imana yadukuye twabayeho mu buzima hahandi iyo bitewe n'ibihe twari turimo iyo tugenda ko twishakiye uyu munsi ntabwo nakabaye nicaye hano ntabwo tinya no kujya kuri kamera cyane uzi ko hari umuntu ushobora gutinya kujya kuri kamera akavuga ati ahantu yanyuze akavuga ati mwaka kabyara ngo ndajya kuvuga bino bintu abantu bavuga ngo ndabesha ariko hari undi muntu ujya kuri n'amateka mabi ufite amateka mabi nta nama wowe undi muntu ntaki nk'ubu nyine hari abana basigara udupfubyi mu kiganiro nakoze ejo bundi cy'ubushize ubonye twana ruguru turimo gusigara udupfubyi abadamu hari ikintu wakoze muransetsa numvise musekana mugenzi wawe muvuga ngo hari abakecuru b'imfubyi uzi ko ubupfubyi ni iki ubundi ubupfubyi ni nk'akantu ni ikintu ubura wari ukwiriye iyo umuntu wese atabonye ikintu yari akwiriye mu gihe agikwiriye nubwo nazakibona nyuma sibyo bigusigira igikomere mu buzima noneho
niyo mpamvu bugera ku mugabo ukamukoraho, bwagera ku mugore, bwagera ku mwana mutoya, bwagera mama wanjye n'imfubyi. Njyewe buriya ngira amarangamutima y'imfubyi yidisi we. Mama wanjye turamwihanganishije shahu. Ziriya ntambara disi zakoze ku bantu benshi. Uzi ko mama wanjye ari imfubyi ya ziriya ntambara? Ryari bwo? Banza ari muri 69. Banza niyo ababyeyi yamurera. Banza ariyo yabaye murere. Icyo gihe rero abantu bagize ibibazo kera mw'abantu ngo papa we yarapfa ahita apfira umunsi umwe n'umuhungu wiyongera ngo ubwo ni se wa mama ni nase na sekuru ahubwo na sekuru bapfiriye umunsi umwe. Bazaduha ikiganiro turamwihanganisha mwana w'imfubyi ab'imfubyi ya papa wiwe. Noneho urumva amaze kugera nyine mu gihe nyine yarabyaye nka gatatu ahita apfusha na nyina. Ubwo umwana wa ruguru byaye gatatu aba afite imyaka bari mu myaka 20. Urumva yaragaze ahantu urukundo. Uzi ko yambwiraga niyo watumye nkunda abana b'imfubyi. Buriya Imana ningirira neza ngashikira ubuzima. Ego imiryango tugomba gufata iya mbere muri ibi bihe turimo gucamo, aho turimo kubura abantu buri munsi, aho turimo kubura abana batoya, aho turimo kugira imfubyi nyinshi cyane. Imiryango mureke twe guterwa n'abanzi, natwe abantu twasigiwe bagira agahinda. Usanga umwana yabuze icaha abana, wenda afite icyo namurushije. Ibyo bintu mw'abantu mwe birababaza akuzi kuba nko hari abana, hari none n'ibindi bintu barimo bava ngo abana bari abagiye bashaka, niba n'umuntu yanashatse abantu aho abasigaye barera abana bafate nk'abawe, bari abana niba bashobora kuzakubera umugisha. Wowe ni iyihe nama wotanga muri bino bihe turimo gucamo? Yego nahitanga ni umuntu wese kureba umwana wundi nk'uwe, si umwana wundi gusa. Buri muntu akabera ijisho rya mugenzi we, kandi nturebe gusa, ukajya ureba ugasiga n'ibikorwa, umurage mwiza. Ni ukuvuga iyo uturanye n'umuntu akakugirira neza ntujye umwibagirwa, kandi iyo ahagusabira umugisha nawe urawugira. Rero kugira ngo twubake sosiyete yacu ibe sosiyete ikomeye, ni ukuvuga bihera kuri wa mwana muto wawe ureba. Imbaraga tukazishora mu rubyiruko rwacu, imbaraga tukazishora ejo hacu hazaza. Uku turakuze cyane, kwaraza abandi batoya, abana turi kubyara nibo tuhadushakira. Rero abana bacu ko barakura mu bihe bikomeye, tugomba kubigisha urukundo cyane, ko usanga n'imiryango yacu myinshi ari abakristo. Turanabashimiye. N'ikindi kintu navuga, wenda urabona muri iki gihe imiryango yaratatanye. Ushobora kuba ngo hari umwana wo data wacu wasize abana 3 ntubazi, uko wumva abo bantu kubafasha. Burya gufasha umuntu uzi n'umuntu utazi biragoye. Rero tugomba kugira imbaraga, urukundo rwinshi cyane, rutaragende ku marangamutima ngo mufite icyo mupfana. Kandi isi turimo ubu nyine turi mu isi y'iterambere. Ni ukuvuga ngo umubyeyi wapfakaye muri 1998 n'umubyeyi wapfakaye mu 2026 baratandukanye. Kiriya gihe twovuga ko abantu barakigira inka, abantu bari bakegeranye. Ubu turi kugenda, ubu turi ahantu hatandukanye cyane. Si ngombwa ngo ube mwene wabo wa muntu, bimwe tuvuga byacu by'imirara, ngo ube mufitanye isano y'amaraso ngo ubone kumufasha. Ariko ni ugukangurira abantu bose, abo musengana, ukera imbuto ahantu hose uri cyane, uzabugize neza. Kandi n'abandi nyine muharanire kubaho, tibaheranwe n'agahinda, ntibashira abana ngo bagende bandagaza abana se, cyangwa nabona akana mugerageze abana banyu bajye ku mashuri, abana bazige uko biri kose, nyuma biza bigira akazoza ku muryango. Nk'ibyo ngibyo. Tugana ku musozo, reka dukomeze tukubashimire abantu bakomeje kudukurikirana kuri iyi channel ya Mama Ariel. Imana mwijeho umugisha, turabashimiye cyane. Urukundo rwanyu twararubonye, abantu badukorera share, abantu bakora subscribe. Imana mwijeho umugisha n'ukuri, abantu badahwema kureba ibiganiro byacu, abantu baduha inama, turabashimiye cyane. Umutumirwa wacu turagushimiye nawe,
kuba waje uyu munsi kutuganiriza. Urakoze cyane. Ngaho ijambo rya nyuma icyo wabwira abantu. Ijambo rya nyuma ndabashimiye, nshimiye abantu bakoze subscribe kuri iyi channel, bagukurikiye, bakurebye. Mu buzima ni magirirane cyane, magirirane. Ejo ni wowe, ejo ni ubundi, kandi iyi ni sosiyete turi kubaka. Ntabwo ari umuntu, ari ukuntu umuntu areba. Buriya umuntu mwiza anezezwa na sosiyete yanyu iyo yubakitse. Ubu turi kukubaka, nawe twubake. Inama za buri muntu zawe zirakenewe, amakomenti, guhugurana mu biganiro byiza, inama nziza. Ababyeyi bacu dukeneye inama zanyu, mujye muduha gutanga amakomenti, gutanga inama no kuduha ibiganiro, no kugorora n'abandi bantu bataratinyuka ari ubuhamya bw'amateka meza cyangwa mabi. Gusa ko hari n'ubuhamya bwiza baho. Bubi bwiza gute? Bwiza gute? Nk'umuntu nyine wisanze ahantu mu minezero, iyo atarahuye n'ubwo buzima cyane, nawe yoza akavuga ati ayo mateka ngiye mujya muvuga simbizi. Ahubwo abantu ubwo buhamya nibwo buba bukenewe cyane. Nabwo burakenewe. Kugira ngo ubone umufunguzo ujya kuvuga ngo mwabantu ngo ngenda ndashima Imana, navukiye mu muryango wa papa na mama, nta na kimwe mbura, n'ubu ngubu niko bimeze. Abantu akenshi niyo ajya gutanga ubuhamya, abantu tubyumva ko arimo kwirata. Ikindi kintu nawe ndagushimiye, ndagushimiye ko watinyutse, kura amaboko mu mufuka, uratinyuka, utekereza ku bandi bantu banyuze aho wanyuze. Ndabasaba kugukurikira no kubyumva inama zitandukanye. Wagize neza cyane, hari byinshi byatwigishije, kandi dukomeje kugutegereza no kugukurikira. Komeza utuzanire byiza. Ibyiza biri imbere. Murakoze cyane. Murakoze, Imana imwijeho umugisha.